Bene data ndabasuhuje, Yesu ashimwe, nongeye kubifuriza ibihe byiza aho muri hose. Niba uri mu gitondo, niba uri nimugoroba, reka ibihe urimo bikubere byiza kandi Uwiteka kwishimire muri byose. Ugirirwe neza kandi aguhire mu migambi yawe yose. Turacyari muri cya cyigisho cyo gusenga, inyigisho yo gusenga. Tugeze mu cyo twita umumaro wo gusenga. Gusenga bigira umumaro mwinshi, bigira akamaro kenshi ku muntu wasenze, azi iyo mvuga akamaro ko gusenga arakamenya. Tuzagenda tuvuga imimaro itandukanye yo gusenga. Nzabibabwira mu byiciro bibiri, ariko buri wese byari byose umubajije uti gusenga byakumariye iki, ashobora kugira icyo avuga, kuko isengesho nk'umuyoboro cyangwa se nka medium, nk'inzira ituganisha gusabana n'Imana, nk'ikiganiro cy'ubusabane bwacu n'Imana, harimo umumaro mwinshi cyane, bituzanira umumaro mwinshi cyane. Reka rero tugende tuvugamo imwe mu mimaro yo gusenga. Gusenga icya mbere bitubashisha kumenya ikintu cy'ingenzi, cyangwa se ikintu cy'ingenzi tugomba kwibandaho, cyangwa se tugomba gufokasingaho mu bihe byose twaba turimo. Burya hari igihe umuntu agera mu bihe runaka ukumva ubuze icyo ufata n'icyo reka, ariko iyo uri umuntu usenga, nta muntu usenga wigeze abura icyo afata n'icyo reka, kuko mu gusenga niba ari ukuganira n'Imana, Imana iguha icyerekezo, Imana iguha focus, Imana iguha icyo ugomba gufokasingaho. Hari igihe ugera, wenda tuvuge mu bantu bategura imishinga, ukumva wakora iki, ariko iyo usenga Imana irakubwira ngo ndabibona byose ni byinshi, ndabibona byose, urabona byakugirira akamaro, ariko fokasinga kuri iki, reba kuri iki cyane, nicyo cyakugirira umumaro. Gusenga rero kugira umumaro mwinshi. Ikindi kandi iyo uri gusenga uhorana kwizera, kuko hari abakristo bagera mu bihe runaka ukabona kwizera kwararangiye, agasenga, agategereza, akarambirwa, kwizera nako kukanamuka. Ariko burya iyo umuntu asenga by'ukuri, ageraho akibuka bya bindi Imana yakoze na mbere, ageraho akibuka imirimo y'Imana yakoze mu buzima bwe, kwizera kukongera kukiyongera. Rero gusenga gufite umumaro mwinshi, no kukwizera gusenga hari icyo kongera. Twarabivuganye no mu nyigisho zatambutse. Gusenga kandi kuri mu bintu bituma womatana n'Imana, ukarambana n'Imana. Ni ukuri, niba hari ikintu kiduhuza n'Imana kandi tukumva turi kumwe nayo, ni isengesho. Mu isengesho wumva yuko uri kumwe na So mu ijuru, mu isengesho wumva yuko uri mu kiganiro cyawe na So. Niyo mpamvu rero isengesho ari ngombwa mu buzima, kuko iyo womatanye na Data wumva yuko uri icya mbere urinzwe, icya kabiri ufite byose, icya gatatu ufite amahoro asesuye. Gusenga kandi ni kimwe mu ntwaro zitubashisha guhangana n'ibihe bidukomereye. Iyo umuntu ari mu burwayi, iyo umuntu ari mu bihe byo kubura abe, ni ukuri nagiye mbona ko isengesho ari intwaro imufasha guca muri ibi bihe. Bitabaye ibyo ngibyo, wajya ubona abantu bose bagiye ku musozi basaze, wajya ubona abantu bishyize mu kagozi, ariko abantu basenga bituma banyura mu bihe bikomeye by'ubuzima, bakabasha kubicamo kandi bemye. Niyo mpamvu ijambo ngira ngo tunifashishe riri mu Batesalonike ba 5 umurongo wa 16 rivuga ngo mwishime iteka, musenge ubudasiba, mu bibaho byose muhore mushima, kuko ari byo Imana ibashakamo muri Kristo Yesu. Rero iyo uhora usenga, iyo uhora ushima mu bibi no mu byiza, niho Imana igushaka kandi niho irushaho kukwegera. Gusenga kandi
ni kimwe mu bintu bituma twumva dutekanye, turi mu mahoro, dufite ihumure mu bintu byose, ihumure kandi riva ku Uwiteka Imana yacu, Uwiteka Imana yo mu ijuru. Murumva rero ko gusenga bifite byinshi byiza, duhereye ku kumenya focus ugomba gufata mu bihe urimo, cyangwa se mu bintu urimo byinshi wenda byakubanye byinshi, ukagira icy'ingenzi ugomba kwibandaho. Icya kabiri, gusenga gutuma duhorana kwizera no mu bihe bibi no mu bihe by'amage. Icya gatatu, gusenga bituma twomatana n'Imana ibihe byose. Icya kane, gusenga kutubashisha guhangana n'ibihe bikaze by'ubuzima. Icya gatanu, gusenga nicyo kintu kituzanira amahoro n'ihumure mu mutima biva ku Uwiteka Imana yacu. Iyi rero ni imimaro 5 tubashije kuvuga uyu munsi yo gusenga, y'isengesho ryawe ukora buri munsi. Nyabuneka mwene data, ntuzakora isengesho ry'umuhango, ntuzakora isengesho ryo kwiyerurutsa. Jya usenga uzi yuko uri kuganira n'Imana yawe, kandi usenga isengesho rifite intego, kandi usenga isengesho rifite icyerekezo, rifite ibirigize, rifite ibyo ubwira Data wo mu ijuru, bitari ugukina kandi bitari mu nyungu zawe bwite, kuko akenshi ayo masengesho ntayagera ku Mana. Yego, inyungu zawe nazo zirakenewe, ariko reba ikiri mu mugambi w'Imana. Uwiteka rero abagirire neza, kandi Uwiteka abasubize mu masengesho yanyu yose. Uwiteka abagirire neza mu masengesho yanyu yose, yibuke imibabaro yanyu yose, yibuke gutakamba kwanyu kose, maze ukuboko kwe kugira neza akuramburire kuri mwebwe, musubizwe mu byo mushaka, musubizwe mu mishinga yanyu yose, musubizwe mu byifuzo byanyu, maze dukomeze twomatane n'Uwiteka, dukomeze dusabane n'Uwiteka, kuko ni Imana yacu kandi niyo idushoboza muri byose. Uwiteka abagirire neza rero. Abatakora subscribe, reka musubscribinge kugira ngo ibiganiro byacu cyangwa se inyigisho zacu zibagerereho ku gihe, kandi mwibuke gusharinga, muha n'abandi ubutumwa bugira icyo bubamarira. Uwiteka abahe umugisha, Uwiteka abagirire neza, mu izina rya Yesu, amen.